going on. Sure. Nibyo kabisa 15:17 ya Perifse nacyo vusa kubusa bazomba kirongozi cyangwa umuntu hano tanga pass ari kwa Perifse barekipera neza cyane pitch ku maestro bienjoué fumu pira neza cyane kwa Tadeo Rwanga aperi mu kibuga cyayo baratuza zamu na barako amarenga fitina amarenga fitina yinjira mu kibuga cyacyo zamu kaneza cyane acenga ari ku mpira ba mukoro neza cyane fraud one tanga pass kwa safe safe na fraud one fraud one ina kujana ni bazomborenga Frodoara garo kama agati mchuga shanga hari bloki kome suza bari nyuma gatwa kwa safe kamba na roho captain rekora boro nere cyane kwa rishari bazoma kirongoza ariko Claude akurona umutwe pira renga no kurengurwa na Chovu Sport mu kibuga cya APR FC katurebe pira kwa Sharif Bayo na Mackenzie bazomba rishari Ibrahim Kina tanga hiki gali Samu karumu pira Muru anergu murgyo Changa Satira boxe jipe aperi Ajada yinjiru mpira Ukura mkuguru Afore na mo Arandisha ugaru na hino mkuguru Arasila mo Akoresha jimo sifiti mbaraga Oerezu mpiru jendera Hasi shoti na mere hafi kutinchundula Umuzamba verinzira Abugira bazombwa amugira tindenge nini vya nangai kushaka kunyita ikipe ya Chovu Sport rutata rubisi chimwa apelusa uyu bazombwa atauwa mutu superstar atauwa mutu superstar alo Chovu Sport alo kabisa bantu bari hano mu biryogo alo kubazi system za kiliani ya pelote Fatira baro mukuguru kwinjo Kwicho bita pire ni kucisha magure jura baro Avon mpira ku murongo barengura bari mu herere Izinjira sanuka na muri box atara injiramo Bagira ngo agiye gutanga passe Baro yari mu maso ahita yubika mu nguni Icho bita ni post Nuko ngo ipoto yari yegereye Nije so shuta mu muzamu ubundi muzamu atekeza kumutera ku ipoto rya kure Nuko ngo aho wegereye abatekeza katari ushota Handi hirya gusijya bavuga taranshota hirya ayisamugara handi yegereye gardien kujya kwa reflex ugagaruke asanga zanyaganyeze zirakabya zishundura zibayeho zishimye bahora baziyereza spectacle buri weekend ziba zinyaganyaga mu kanya zinyaganyeze hano muri match ya polisi nta gutinzamo iminota mike ya 20 Chovu Sport chizomwa Basombwa itazinyaganyeza Chovu kimwe pia Kabisa ubusa Kirongozi basombwa rishar Abakenya basaru itaho na bro Wo murundi niyo mpamvu ku munsi wejo Urugo rw'imikino tuvuga ko ikipereyo yamwegereye ndetse bishobora kuba byaranarangiye kuzamutwara Niyo mpamvu bareyo biriwe bishimye cyane Biriwe bishimye bareyo bavuga bati umukinyi tumubonye Uhando jeraga kintu rundi bafite ruvumba bapasa bakabona umwataka mwiza ngaravuga muri reyo ngo nabase ubusenye cyovu kabisa bakatwara amakiri nka batatu yakwicura baragasomburutse none ugire ukuntu ari abakinnyi b'abastar bro aratsinda kuri match nk'iyi nini nta na celebrate nta na celebrate ni ibintu yabihinduye sesemi legenda gakeya nta bintu byinshi apel barezo ari ku mupira wa koroneza mba umaragerageje ariko birangarika turebe zana bro nene Mackenzie barashota Asra peri bari bro kumupira rainga no kurengurwa na Chovu. Akaba rero aroko ngoko ibintu byifashe birumvikana neza cyane.
akabaruko ibintu byifashe uyu mushinga nibwo ko yihutaga cyane yaraturikaga amashot aremere cyane kabisa ko frapper riga ko frapper ko fraya e pyara hano ibyo tari mu 35 n'abarafinda emeno tari mu 35 ko frano heza cyane nziza yagiye gutera direct mu izamu nkingi yakurumye nkingi yandumye ariko ndamureba pichu na barafinda barafinda kanga mwiza ndani gol golo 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 chanyo ye Mugisha areka bayovu barisararanga bari kunkumura bajye kurukuta ariko urwo rukuta rw'ikipe ya Cyova imbere ya Gilbert Mugisha rwose ntacyo rwari ruvuze karaga kufra ibitaba kabisa kufra mu rwego rwa hejuru umuzamu jihadi yagwa munka umupira yoberwa ayoberwa hunyuze ku franciza cyane kabisa Gilbert Mugisha ipiara chimwe ikipe ya Kiyovu chimwe alo ipiara ey bazita ku franca fil ni ku franzinzira mukozi ni ku franca dakenera gukora ku rukuta kufara ira sherime muri metero 25 ragenda isakura mushundura susurutse shundura hano arazinyeganyeza zirisimbiza zirishima ziraseka abafana namwe muboneraho habanza file mukishima nyuma aya ya shundura zibayeho neza cyane stade nationale niko waza yitwa yahinduriwe izina ariko ishundura zo ziracyahabwa spectacle hano Aperi chimwe chavu chimwe kabisa ko fra chimpe cyo fuku mu 37 akabaro ko bigenze rero ku fra chimpe cyo fuku mu 37 abarundi babiri abashinga nahe babiri abapapa babiri nibo bahagaze ku mupira Dishari kirongozi ndetse na muze wa kazi nitigimana kare mu Mackenzie aya ku Franzisa iremberi buryo bikakuru imoso gwanda ikipe ya Aperi nibyo nabona bazombo bwira bakinye ati mwigire aha na kwemba ibaro ku mutwe yayikaraza mwizo akora amabaro no mutwe baka pira warenzera kurengurwa na Cyovu pira warenza match ryose mu cyukuri match ryose wowe utaje kureba imatch kabisa nakubwira ko bacitswe n'umunsi wa 12 wa shampiyona cyo cyambira no mu Rwanda rero bakinyo ku mpande za ma equipe yombi bakaba ari bamaze gutsinda bakina ku Rwanda Wabita Arishari kirongozi basongwa yambaye karimbe atsindiye cyo vugitego kiza kigombowe na Mugisha Gilbert bakunda kwita barafinda wambara 11 ku Rwanda rwa Aperi bose naba winga bakina makinyi bakomanda ariko wasatira kabisa hanyuma cyose kabisa umuntu atugeze none 38 biracyari kimwe kimwe ariko kwabwiye neza cyane ko turi kumwe n'abavandimwe bo muri Tunga Tunga rero ushobora gukanda akanyenyeri 5 8 6 urwego hanyuma rero bikabikira rwose cyo guhindura ubuzima bwawe mu buryo utakekaga maze rero ibyo wateganyaga kuzageraho kera ukabibona mu gihe gito gishoboka icyo rero ukora muri gahunda ya Tunga umaze kukana kanyenyeri 5 8 6 urwego ushobora gutsindira ibihembo byiza cyane kabisa bishamaje biteye ubwuzu imodoka ebyiri za Toyota Rava zitangwa buri kwezi tokeni imwe mbibutsa ko igura 500 hano kuri imodoka hanyuma moto ebyiri buri cyumweru tokeni na amafaranga 300
izi moto zirimo amoko atatu bajaji TVS ndetse na sasa nizikoreshwa n'amashanyarazi smart TV ebyiri buri cyumweru token amafaranga 200 amagara atatu y'abanyonzi buri munsi token amafaranga 200 smartphone eshatu buri munsi token amafaranga 200 hanyuma 2 miliyoni buri munsi igihembo cyose ukiniye sikwinjiza mu bashobora kwitsindira ukugura token nyinshi niko wongera amahirwe yo gutsindira ibihembo rero kanda kanyenyeri 5 8 6 urwego abazatsinda rero bambere bazamagara kwa mbere tariki enye nimero shobora guhamagara usobanuza byinshi cyane kuri tunga ni 0 7 9 2 4 6 hanyuma nimero ihamagara abanyamahirwe kugira ngo abantu batazabatuburira ni 0 7 9 0 0 2 10 0 0 ku franchise of imereso mubakura maperi reka turebe aracyakunda kurana azomwa akuraho reka turebe kirongozi umpira kwa mozi simbuye juma mozi fred mozi aje masimbuye juma byari byananiye aragucenga bamwita kirongozi rishari bamukoreye kosa ku fry equipe ya jovu sporo arimo araserana barafindano karita mondo sore umutse w'umurundi ufite amamuko muri kongo kinshasa rishari kirongozi utamwumva mu gihe ngo umusore uzo umupira ari kuri aho ngaho ubayabaye fita makwisime ndi gushaka kumukinya abantu bazi bibaye babujya kumera nawe Gilbert atukanye cyane tukana n'umusivuzi wa mbere w'igitambaro ishimwe DDM umusivuzi mpuzamahanga hanyuma umusivuzi wo hagati nka Besonga Patrick yita zaramubwira ati ntukamenyere abantu ba papa sha wa mwana we karita y'umuhondo abantu bazi ari ivumbura cyane yita shot umupira Gilbert karita y'umuhondo kuri mu gisozi Gilbert na kufa ikipe cyovu neza muri iyo nguni hafi ya kona murandi rw'iburyo ka murandi rw'imoso rw'ikipe ya Mackenzie ubundi hana zitera neza abana imuhaye Mackenzie arafite n'izigi imana kari mu Mackenzie agiye kwisamura papa zigi niko bamwita papa zigi n'izigi imana kari mu Mackenzie oyo ngo yanyuse muri aperi iyo mutoza lenefera icyo yaba byibuka akoraga imyitozo hariya muri Kigali Nizikimana Karim Mackenzie asimurangano yitwa Uwacu Jean Bosco n'umutoza Mora Muzi yaikaraza Mackenzie kona pira akura ba Gilbert mu tukujya muri kona kona cyovu kona kipa cyovu ino neba sefu na Tadeo Rwanga uburyo bariho bagundagurana hariya kona kipa cyovu nabone njye gutarwa na Nizikimana Karim Mackenzie aya Nizikimana Karim Mackenzie toka BJ sefu aramubwira ati buretse hari abantu bariho bashonda nariya sefu na Tadeo Rwanga umusifuzi arabahamagara baherekare bakururana Rwanga avuga ati sefu wowe ndakuzi ku mitwe ntabwo naguha umwanya wo kwinyagambura kabisa iminota 42 rero kimwe kimwe apere ni kipa cyovu ko fre kipe ya cyovu sefu ari kubwira bitro ati wowe undebe atundebe nawe umurebe baracyagerageza kugundagurana ari hisha sefu agiye inyuma ya kirongozi ari hisha sefu agiye inyuma ya kirongozi